Uribuka ko muri statement yago ya postinze bwa mbere. Yavuzemo ko uwo muntu ngo hari nabamutumye. Niko bikekaga. Cyane ko bibonaga. Aba ati nabanzi bamugendaho bamumwohereje gatware ibintu byanjye. Atware ibintu bye. Nuriya wambaye ishati ya karokaro wambaye amapingo. Umuntu udakuri. Udakurikira radari yakurikira iki? Umutekano kuri radari burari hehe. Ibintu byose nitwe hano biba bibarishwa. Abadukurikiye kuri radio nyine barimo kuberekana umusore ava mu modoka ya Libu yerekeza mu cyumba cy'iburanisha. Anza rwa bari muri sare ya gatatu cyangwa se nimero gatatu. Okay. So hanyuma rero kwerekeze kuri iyi kesi yatangiye kuvugwa mu kwezi gushize ku itariki ya mbere mu kwezi nibwo sheni ya Go TV show nko ayikurikira cyangwa se kubagaruka kuri nyirayo ariwe Nyarwaya Innocent Muzinga yago nibwo isheni ye byagaragaye ko itakigaragara kuri urubuga rwa YouTube nkuko byari bisanzwe. Icyakora nyuma y'igihe gito nibwo ngiye kugaruka gusigaruka ahindura amazina yitwa Mr Giveaway nibwo yari yanditseho ariko ibiganiro bigaragara ko bikiriho. Hanyuma ku itariki 22 muri uko kwezi nanone nibwo yatangaje ko yitabaje urwego rw'ubugendacyaha RIB avuga ko bamufasha kugaruza cyangwa se gukurikirana umuntu wibye watwaye iyi sheni ye ya YouTube. Bavuga ko n'akarima ke nyine akuraho ibimufasha kubaho muri ubu buzima. Nyuma y'icyo gihe gito nibwo urwego rw'ubugendacyaha rwatangaje ko rwataye muri yombi umwe bakekwaho kwiba iyi sheni ya YouTube ariwo byagaragaye ko ari uwitwa Ali Ndangwa. Niyo mazina ye nkuko byagaragaye mu nkuru zagiye zijya ahagaragara nyuma y'uko RIB itangaje ko yamutaye muri yombi. Nyuma y'igihe gito nibwo yagombye gutangaza ko yagaruriwe sheni ya YouTube ashimira RIB ndetse ashimira n'uwitwa Lick Lick umufashije gukurikirana iki kibazo bigirangira sheni ye yagarutse ubungubu bigarimo guca ku rubuga rwa YouTube. Nyuma y'icyo gihe gito nanone nibwo ubungubu kuri uyu munsi mu masaha ya mu gitondo nka saa sita niba nibuka neza nibwo inkuru nanone zongeye kugaragara zigaragaza ko yago yitabiriye urubanza ruregwamo uyu musore witwa Ali Ndangwa avukurikiranyeho iki cyaha cyo kwiba YouTube channel ndetse agaragaje cyangwa se aburana kuri iki cyaha akurikiranyweho. Gusa ikigaragara ko nuko yemeye icyaha yakurikiranyweho ndetse birangira urukiko rumuhaye igihano cy'imyaka ibiri isubitse mu rukiko rw'ibanze rwa Nyamirambo isubikiye muri umwe. Yego isubikiye muri umwe nabyo turaza kubibasobanurira. Isubikiye muri umwe tuza kubisobanura bimeze bite bihita bigenda bite imyaka ibiri isubitse yasabwe nande we kuki yayemeye. Hanyuma abandi barimo babibaza bati kuki umuntu yaburanye bwa mbere kwifunga n'ifungurwa by'agateganyo agaheta akatirwa ko bitari bisanzwe. Ibi ngibi reka tubiharire abasesenguzi. Iyi nkuru ngira ngo njyewe ejo nari nabonye amakuru ko witwa Yago na Al bazatangira kuburana kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Ngira ngo ejo sinigeze nza gukora ntago nabonetse kandi dufite akarandevu ukuntu. Hanyuma nza kubona umwanya wo gukurikirana iby'iyi nkuru naje gushaka amakuru kugeza ku isaha y'i saa sita z'ijoro. Abantu bankurikira kuri Instagram bo babibonye kuko niho nahise mbibrekingira ko mu gitondo uwitwa Ali ndetse na Yago baza kuza kuburana kwifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Ariko mu gushaka amakuru nabonyemo n'andi makuru. Ali yahoze ari umukozi wa Yago. Yego. Yahoze ari umukozi wa Yago iyo uwitwa Umutuzo. Umutuzo uramuzi? Umutuzo Janet. Yego. Ni kamera woman wa Yago. Urumva nyine ko batamenyera ibya YouTube ari umunyamakuru akora ikiganiro akagira abacyagitinga n'abacyaprodinga kuri channel. Ntabwo ari ibyo kuko ari mu kuza kwa Yago yakoraga ama lyrics y'indirimbo. Noneho asa n'umugira manager wa YouTube kugira ngo ajya na uploading. Actually yaje mu bintu byo gukora ama lyrics no kumuba yamufasha ku bintu byo ku uploadinga kuri za YouTube kubera ko umukobwa afite akazi kenshi ko kwitinga kugira ati no kugira kuri tele ajya gukamera no kujya kuri tele n'ibiki undi gundi najya uploadinga ngaho ibiganiro kuri icyo. Yego. Hanyuma icyaje kubaho baje kugirana imikoranire sometimes yo Umutuzo atabonekaga Ali akaba yanafata kamera ngira ngo niba muzi ikiganiro cy'umukobwa witwa ende nguba nk'urugero rw'ikiganiro yakameye ikiganiro cy'umukobwa witwa Eva wa John uramuzi asundi kiravuga ngo Ali ari kuri kamera ubundi yajyaga bivuga no mu kiganiro. Aha. Ahantu mu biganiro yajyaga bivuga ngo Ali ari mu biganiro ari kuri kamera. So
icyaje kubaho niki yago yaje kwirukana uwitwa Ari nk'umukozi nyine nk'umukozi n'umukoresha akakwirukana amubwira yuko atari gutanga umusaruro umusaruro si uwe ariko byumva reka gushyiraho ibiganiro urumva ni nka bimwe bya pundite ibihe ubu ni ibihe uretse zose n'agataka k'umusaruro ni za mpamvu za pundite zo kutatanga umusaruro oh yes butabutaraga ugasabwa kwegwa ku mpamvu zawe bwite urumva Ari nawe yasabwe kwegura ku mpamvu ze bwite bwite zikanari za bose ariko siko byagenze we umugore umwe yago yaraje aramubwira ati akazi kabaye gahagaze kubera yuko nta musaruro uri gutanga buriya yagagira ikantu ko kuvugiraho n'ubushobozi bwari bubuze no kubwiza ukuri nyine murebana mu maso n'ubushobozi bwari bubuze ntabwo n'umusaruro n'umusaruro asabwa duwe kuki se kataza muri umusaruro ubonera mu bushobozi ntuse ni ubushobozi bwarabonekaga muri YouTube akaba atarari gukora nyine amafaranga yari yabuze ibyo ntabwo wabibona pundite nawe yari yabuze none se bari kumwe gari nyuma nakugambanira uri ari kumubaza uwe musaruro umuntu ni yanakugambanira akamwirukana icyo wanze kumuramya nasabwo mudahuje icyerekezo byo hey, wanze gucinya inkuru urumva niba umuntu atumva inkuru uburyo umuntu aburana so, agataha amubwira yuko rero yagora kubisobanura akazi ka yago ndetse nawe yego nyine kari karangiye mu guhagarara Ari yamusabye ko yamuha amafaranga y'imperekeza umukozi umukozi asundi nzera yawe ndamubwira ko ibyo batabifitanye mu okay Ari n'agahinda kenshi ati nabona kanze nkwereke akigera mu rugo yahise icyo yakoze bwa mbere no guhindura password kandi yarayifite like, access yarayifite access kuko sometimes yacishagamo akanamamaza niba ushyiragaho kanapulodi abantu batazi ibintu bya YouTube kuko si ugupfa kwa apulodinga urapulodinga ugashyiraho tayito ukajya gushyiramo ibyo bita ama ads ugasabumitinga ko nta vayorensi igaragara muri video yawe ugashyiramo icyo bita ama endi sikirinizi ugashyiramo icyo bita ama kadi ibindi ngo noti medi foru kidi n'iki bintu medi foru kidi cyangwa se noti medi foru kidi ukaba wasikejaringa si igihe ikiganiro kiri bugire donc ni process kandi urumva ibyo bintu byose gukora ntabwo yagomba gushaka undi mukozi kuri afite ibintu byinshi muziki n'ibiganiro n'iki no gushaka ama interview ari bukore nago umwanya ni kubona yago yagombaga kuba nawe kandi koko ibintu bya YouTube biravuna ntabwo ushobora kubikora urumwe ntabwo bikora urumwe yego impamvu zese zumvikana kimwe n'uko utamanaginga YouTube cane ebyiri abazabigerageza uzabanyereke ebyiri zose zikaba successful biragoye kandi zikora umunsi ku munsi biragoye so rero niyo mpamvu yashakaga ariko akenshi abantu dukora mu YouTube abenshi tuba tubafite kuko ntabwo wabivamo wenyine ngo bikunde wisanga utaplodinze cyangwa se ntiwaplodingira igihe hari n'ibigucika erega yanditse akaba n'ibigucika yesi hakaba n'ibigucika ibyo byose bikaza bikaba aho ngaho ariko kuri yago we yari niyo mpamvu yari yashatse Ari ndetse anamwizera mu access kuri YouTube channel ye so icyabayeho ni iki rero kuri YouTube iyo ufite access byibuze umazeho nk'iminsi runaka tuvuge n'urugero warayiloginze kuri telefone yawe Google prompt iza kuri telefone yawe nawe Google prompt ni igihe ugiye nko kwiloginga in cyangwa se guhindura nka password bakakubwira ngo ubanze ukande yes kuri telefone yenda iPhone kangahe cyangwa se Samsung kangahe nubwo ngo nkange YouTube channel yanjye n'ibiri muri telefone kugira ngo wowe uyinjiremo venkeri byasaba yuko nkukonfirima kuri telefone yanjye yego rero Ari yarayifite nawe muri telefone ye urugo ngo Google prompt zajyaga ku bantu kuko notification kajyaga kuri telefone ebyiri uko bagukinyamo ngo niba ufite Samsung yenda S kangahe na i cyangwa se iPhone kangahe hafi kanda yes ubwo rero mu kumwirukana ndetse ntanahabwa imperekeza cyangwa se impuzamarira cyangwa se agashingura cumu yararakaye ageze mu rugo ikintu yakoze cya mbere yahise ahindura za password kuko yari afite access kuri email ndetse yari anafite iyo security nyine ya Google prompt muri telefone yiwe mbere ko tutatarenze aho ngaho uyu Ari yatangiye afasha yago kuri TikTok TikTok ni wari uyifite kuri TikTok
Ni wamukuriraga video zose kuri TikTok. Yego nago yari afite. Kuko ni wamama makuri yavuga ko ngo yamukufataga no tu video two kuri Instagram. Ah, ari mu biganiro byose. Nibyo. Hanyuma aramwizera nyina amuhereza ibyo ngibyo. Ngo ageze mu rugo. Ageze mu rugo rero. Arahinda ibintu byose. Abwira madame ati ukanyegereza computer nkagira utwo nikorera. Afite madame. Nibyo ninge ngiyegera afite umugabo yarubatse. Ibyo nje kuri babizi. Ibyo ninge ngiyongereye. Yo byo kubwira umugore ati nzanira computer. Yana nyumusabe. Ariko nyine yageze mu rugo n'umujinya mwinshi ahita ahindura ibintu byose mu rwego rwo gushaka kwemeza yago ko yamubiza ibyuye yago rero nagari wa muntu ugira agahindamo imbere ngaceceke naga bishoboka yahise abishyira hanze kuko kubazi ibya ibya YouTube ubona notification yarashyizemo na recovery email itubona notification kuri email ba even akagwa na mode ya computer yabikoze ahubwo ngo computer uzarebe uzarebe iyo hinduye telefone ugashiramo Instagram cyangwa indi account yawe barabikwerekana notification akubwira ati telefone runaka iroginzwemo Instagram yawe cyangwa Facebook yawe yego ahita bikwereka ku itariki ya mbere yago yahise ajya gutanga ikirego ariko mu gutanga ikirego agitanga yana postinze post rero itrendinga igera kure uko byatumye libijya kuri pressure uwi oya yatumye igarura iryo jambo ntago iri byijya kuri pressure kubera igarura iryo jambo sa imbabazi nayo cyangwa nawe uzagaruka nubwo ngo ndasaba imbabazi dukomeze byashyize abantu kuri pressure nyine gukurikirana ibindi byose abanyamakuru bikurikirana naya nyamara nje nitanuka n'iryo jambo uvuze ngo dukomeze narapostinze dukomeze bale oya nago ribyo njya ngo yagicira kuri pressure y'uko n'ose nawe urabaza ati bigeze ukora mu buryo bwayo nyine ukora mu buryo bwayo ko yagicira kuri pressure kuri YouTube bari kureba ikirego cyakire ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi atariki na yavuze mana 2024 uri kubyuka iyo ni cash iyo ni ka ni kuri reception uko post rero abantu bakomeza kugenda bayihererekanya nari bu kurundi ruhande narwo nayo yaririmo irakora iperereza yego uyu musore ar yafashwe ku itariki 17 z'ukwezi kwa karindwi nyuma y'iminsi 16 ikirego gitanzwe byagenze bite rero kugira ngo ribu bifate igihe cyose kandi yago yari yaratanze na suspect ukumva ko iyo ugiye gutanga ikirego harabuke nkanjye nibwe telefone zanjye nibyo bakubaza cyari muri ribu nacyo nanjye bari kugikurikirana nayo nabonye posting ngo bigeze na postinze nishimira ribu ko bakomeje kumfasha arimo aragufasha yago nyine uziko mbere bajye gupostinga baranyibye ribu rwose nanjye nibiri mfasha bari kugufasha ariko bari kumfasha niyo mpamvu nabashimiye kuri Twitter mbabwira nti mbashimiye ko mukomeje kumfasha ubu bigeze heza kubona telefone zanjye n'urumva tari bukwibutsa njyewe nanjye natanze abasuspect banjye babiri urabaze nawe mwajyanye oya nagarabo twajyanye twari turi mu birori umuntu wadusavinze duhagurutse ndetse n'undi muntu nahamagaye kuri nimero yanjye akanyitaba nyuma akampamagaza na nimero ye nubwo ngo umuntu wahamagaye nimero yawe hari kirimo sim card yanjye ndamuhamagara ndamuhamagara ndamubwira nti iyo telefone nayitaye uramutse uri umugira neza wayima nkagubona amaso none ndarangira ati ejo saa yine duhurire mu mujyi gutya naribi ariko zare ebyiri mubwira ari uko yari iPhone 15 Pro Max na Samsung yari yo yarimo SIM card nanga kumubwira ebyiri kugira ngo atahita avuga ati hey nguriya zari ngende akaba nafite imwe yasanga nafite imwe noneho umujama aragotwa nyuma ahita amagaza SIM card ye ya nimero wamuhamagaje amamagaje ariko ibyo byose ndabifata n'ibimenyetso bindi mbishyira okay muri ribu ubu nanjye rero ndategereje ngo nawe atanga ikirego na yago rero atazi cyo kuza cyambere ni hamwe niyo atabashyira bo banamubaza aho yaraye niyo no muri statement yuri kubaza ubwo barakubaza ngo ese hari ukeka hari ukeka byagenze bite niki ukeka rero niyo worohereza ribu ndiruka kuyiha abafite access ni bande ibintu nk'ibyo ngiye nagutaka kwa uwo ngo rero suspect yari ari ndetse ribu itangira iperereza kuki yafashwe ku itariki ya 17 yo nyuma y'iminsi 16 yose kandi yari mu gihugu ari amaze kubona post ya yago ndetse ko byagiye no ku mbuga nkoranyambaga ya post ya mbere avuga ko yibwe cano yibwe cano ndetse avuga ko nari biri kubikurikira ndi kubimufashamo gari ya kabiri yari ya kabiri yego ehe ya pani ya kabiri ya kabiri nimwe yabwiraga ya kabiri mu kwaza ribu ngo bigeze kizagaruka cyangwa ntizagaruka ari yahise ajya kwihisha mu nyakabanda muri icyo gihe cyose yamaze
yarihishe mu nyakabanda atakibyu. So yago rero amaze gupostinga iyo post ya kabiri ivuga ngo ricanangiza ngo mutubwiye niba cano yacu izagaruka cyangwa itazagaruka ahatiriza nyine ngo bigeze ya no so gwatiza yarabazaga ariko kugisha kwinsista kugushyira pressure ku rwego uzuko gushyira pressure ku rwego ari cyane ntagoza kunkenye uretse n'urwego n'umuntu kumoza kunyeke n'icyaha ngahibaze ibazo urwego none byo ne nibikangi gushira igitutu ku rwego n'icyaha bigeze cyane none wowe nduva byoroheje dukomeze yorere nibu yorere yorohere zenke kanya nibu se karabavyeyi cyanago muri aho hari na space ziri muri libu nawe urimo uravuga space Nibibuze tikiza kukwirebe. Oya ariko none rwa ngongo yashyize igitutu kuri libo. Asha. Ari mariye bazango bigeze. Uze ko nitandukagije n'iryo jambo cyane. Hanyuma rero. Muri iyo gihe cyose yamaze yihishe imunyakabanda. Amaherezo nibyo Dr. Murangira ajya akunda kuvuga ati ukuko kubutabera kuzabageraho. Cyane kuri kwicara. Baje kumufata. Ku itariki ya 17 ajyanwa kuri station twamusanze mu nyakabanda yego kuri station ya Rweza amenyo nyuma aza gukorerwa ibazwa mwibazwa ry'uyu ari nk'icyo cyaha yego mwibazwa ry'uyu ari yemeye ibyaha byose yakuranye ntago yigeze agora ubutabera ndetse asaba imbabazi maybe ko yarazi yuko nayiba yagwenda azavuga ati reka basi nkuhe amafaranga makeya uyinsubize niyo mpamvu bagiye kwihisha dizi birangira rero yago agiye muri rimbo yanze kurekura yanze kurekura sebe baguhaye impuza amarira iherekeza wa mushahara waraje wa mushahara wasigaye twari kuregana batayama imerekeza arayibonye ameze neza cyane imerekeza cyane amafaranga warakoreye ubutwari wagize bwo kwiruka imerekeza mana iyo utabikora ntabwo ariko yaguha ariko iyo utabikora hanyuma rero iyo udasezera aramaze kubazwa ntigeze agora inzego z'urwego rw'ubugenzacyaha RIB kuko mu ibazwa rye yemeye icyaha icyari gikurikiyeho muri uko ko muri statement yago ya postinze bwa mbere yavuzemo ko uwo muntu ngo hari n'abamutumye niko yabikekaga cyane uko yabibonaga abati nabanzi bamugendaho bamumwohereje gatware ibintu byanjye atware ibintu bye ibyo ngibyo byo ntago kuko nayagavuye muri libo bamaze kuyimo ikiganiro yakoze ngira ngo mwarabonye ngo bwa mbere ngo yemeye ko ngo hari uwamutumye ngo ariko bwa kabiri ngo ngaza kubihakana ntago yigeze yemera ko hari umuntu wamutumye kwibacana ubwumvikane bwarabaye mu rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ariko baza kwiroturuva iminsi itanu bugenewe yo gukora enquête ubwo ubwumvikane hagati ya yago niwo ngo wamwije yego nabwo ndetse na yago atinda ku withdrawing ikirego kuko byigeze kuvugwa ngo yanze kumvikana yego yago kimwe mu bintu yabasabye ko kugira ngo abahe imbabazi ari uko bitajya mu itangazamakuru ngo bisakuze ngo mumuheze uri kubyumva ariko iminsi itanu kuko ari mike yarangiye yago ataratanga imbabazi ngo a withdrawing a case iminsi itanu nyine itegekanywa n'itegeko yararangiye dosiye bayohereza mu bushinjacyaha mu bushinjacyaha cyangwa se muri parike habamo icyo bita inama ntegurarubanza mu nama ntegurarubanza akenshi izo ziba ku bibazo bishingiye ku mibano ibibazo akenshi n'ibyaha mbonezamubano witije ikintu cy'undi wibye se ariko kwiba ntabwo biba kwiba harya biba mu cyaha bavuga kwitiza kwihesha kwihesha ikintu cy'umva ubujura butaba mu gitabo so inama zarabaye mu nama yagakomeza kubabwira ko yababariye ari kubyumva ariko bamubwira ko ubwo byageze mu bushinjacyaha ubu ngubu ibyaha biri gukurikiranwa n'ubushinjacyaha kandi ko harimo ibyaha koko nyirizina
kwinjira muri mudasobwa kwinjira umuntu kwiheshikira cyo ndukoreje mudasobwa kiracyashinzwe eh kanze nyerebe nyakubwira nabo kirebe uko ni cyaha kurumva winjiye mu harimo kwinjira mu mabanga y'udina none bira ni byaha bihanwa none se ritu kukintu bita email cyaha cyitwa email kurumva harari inkibiriye ibintu cyaha yarakwicyanyeho cyangwa se yahamijwe cyitwa kugera mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa ni y'umuntu cyaha kirengeje igihano cy'imyaka ibiri icyaha kirengeje igihano cy'imyaka ibiri bavuga ko undi cyacyarenze rwa rwego rwo kuvuga ngo umuntu yabura nataha cyangwa se afunzwe cyangwa afungwa iyo cyaha kirengeje imyaka ibiri amahirwe menshi bari kuburana ufunze ariko yago nyirukwibwa muri za nama yemeraga gutanga imbabazi ndetse ko rwose nta ni nkurikize ntandi ubwo yemeye cyane ikaba yanagarutse n'iki yego kandi ntanabananize n'ibyo kandi nabo ntihenda n'ijuru urukiko cyangwa hari ibintu rero abantu batamenye abantu bibaza ngo kuki yaje akahita akatirwa kandi yaraje kubura n'iki ifunga n'ifungwa n'ifungwa kuko nabankurikiye nimugoroba mwabonye ko nanditse ko uyu munsi ari bube urubanza ku ifunga n'ifungurwa cyane kuri ubwa mbere yaraburanye nyine birumvikana buriya mu mategeko hari mu byaha mboneza mu bantu hari n'ibyaha bitagera imbere y'umucamanza birangirira muri pariki yego hari ibirangirira muri RIB yego biri byo byagiye bigaragara cyane uri kubyumva hari byarangira muri parike muri izo nama n'ugura rwanza hari n'ibiba ngombwa ko bigera imbere y'umucamanza nyine akabiri ibyo ababuranyi rero buri umushinja cyaha nabo bari umuburanyi hari igihe baburana bemera ibintu bombi bakabiseka nk'urugero n'urugero ngiye gutanga ariko yenda mu banyamategeko yenda bafite urundi batanga tubiye urugero nka ruriya rubanza rwa Platini n'umugore we bose bagiye kurega ariko barasinye ko bumvikanye nubaho n'abandi bagiye imbere y'umushinjacyaha ariko koko mu by'ukuri ubwabo barasoruvinze ko ubwabo inyandiko y'ubwumvikane already nyine urukiko rwa ruyifite already bayisinye basoje kuburana bayisinye imbere y'umucamanza bayisinye aho ngaho ntabwo ari nk'umwe ninde nigeze kumva bavuga ngo nagirajya muri system ni babu ninde kuri babu bagiye kuburana itaragera nagirageze mu bari baranditse baruha habayemo n'igihe cyo kujya gusoma ubwo cyo gusomerwa urubanza iyo ibaruwa we yaraburanye ariko hari harabuze ibaruwe mu imbabazi yatinze kugera muri imbabazi ntabwo ari muri system ku by'umucamanza yibona niyo mpamvu nyine haje muri kumuha iyo tariki yo kumuha wa mugabo tubonye n'urugero rwiza n'urugero rwa babu n'ubundi rero byabaye ngombwa ngira ngo bari kubona amafoto iyi foto ariko ngo yateje ibibazo bigeze guhagarika urubanza rubanza wafashe amafoto babambura amatelefone y'intego bwabereye mu muhezo noneho gufata ifoto ariko iyi foto ngewe nayipostinze kuko nta mucamanza wagaragaragamo nta mucamanza urimo ariko actually ngenda ashaka no kwerekana ko yaguye ageze mu rukiko bikonfirima inkuru nari na breaking nimugoroba ntabwo rero ababurana bashakaga ko bafotorwa n'icyo cyari ariko yago ntabwo hano agaragara mu maso nubwo yabatagaga ntabwo byemeye gufotora abantu bari kubona nyine ariko mu rukiko nyine ntabwo babyemeye n'ubundi utasabye uburenganzira nubwo waba ufotoye inkweto gusa nawe ubona ko yavuga ngo warafotoye ni ahanwa n'amategeko y'urukiko yose ntabwo na y'urukiko rwose ntabwo na hanwa kuvuga ngo yabyemezwa n'igize urukiko nta kibazo rwari rufite haburanye yago avuga ko amafoto agiye hanze kandi atabishaka kandi atabishaka nibyo nakubwiraga yago kuva ku munsi wa mbere ni uburenganzira yarabyemerwa n'amategeko ababyemera uretse nayo nawe ubwawe ntabwo ufite kugufotora ngo umupostinge so rero baje already umwanzuro barawufashe ubu byararangiye hagati yabo uko amategeko abiteganya ariko ntago wajya imbere y'umucamanza ngo utahe amara masa ntibikunda ariko byageze mu nkiko hagomba kuvamo umwanzuro ndetse n'urukiko rukandika ngo rutegetse kuko bandika nyine urubanza rurangiye gutyo cyangwa se niba rupfundikiye niba n'imikirize urubanza igenze uko nguko ngira ngo bari kubona na videwo
binjira mu ziranivide barimo binjira bava umuntu umusore yava muri mu modoka itwara ese n'uyu nguyu wambaye n'uriya wambaye ishati ya karokaro wambaye amapira umuntu adakurikira radari akurikira iki radari burari hehe ibintu byose nitwe hano biba bibarishwa abadukurikiye kuri radio nyine barimo kuberekana umusore ava mu modoka ya libu yerekeza mu cyumba cy'iburanisha anza rwa bari muri sare ya gatatu cya senero gatatu okay so hanyuma rero Aba dafite smartphone mushake Airtel bahereza smartphone izi 20 ujye mukurikira radari mumeze neza kuri YouTube gero kwa gwana megabytes 30 mu gihe cy'ukwezi kose muri muso wa gigabyte imwe ku 3000 gusa bro so hanyuma rero urubanza byari byoroshye ko urwa rucabana kumva kwita urubanza rucabana abantu nyine basinye inyandiko yerekana ko bumvikanye yego birangira cyarangiye birangira gusa niko bisanzwe nyine cyabije ni baruwa niki byose ko bumvikanye banabyemeranyijwe ibintu byose umucamanza birangira akase igihano cy'imyaka 2 isubikiwe muri umwe ibi biba bivuze iki rero iyo bagukatiye igihano gisubitse nubwo muri icyo gihe urukiko rutegetse ko gisubitse ubu ugomba kwigengesera barakurekura ukajya hanze ariko ukaba wakwigengesera kuko ikoze icyaha bahera kuri cya gihe cyashinzwe gishyiramo nuva ngaramutse koze ikindi cyaha so cyaba kidahura n'ibi ngibi niyo cya kidahura n'ibi bahera kuri iki ngiki cy'imyaka ibiri ati wowe ugahanwa na cya cyaha ndetse ugahanwa n'imyaka icyo kindi baguhaye nyine hanyuma rero iyo bavuze ngo bagukata imyaka ibiri isubikiye muri umwe nubwo ngo tuvuga n'urugero muri wa mwaka umwe ni umwaka umwe ugomba kumara witwararika ariko ukozemo icyaha bafata ibiri ni ukuvuga ngo bahera kuri ibiri agomba kumara umwaka umwe yirinda ibijyanye n'ibyaha byose asubikiwe mu ibiri ni ukuvuga ngo uritwararika ubugira muri uwo mwaka umwe nyine kuko iyo ukoze icyaha muri uwo mwaka ubasubikiwe bahita bahera kuri ya myaka ibiri yose hanyuma umwaka umwe urangiye uwo nguwo iyo urangiye rero cya gihano cy'imyaka ibiri cyose cyakirangiye ni nabwo kugira ngo sibyo bakatiye bigodiwe yarisubitse urabyuka ko twabigiyeho na deba hano n'ibiri cyane by'imyaka ibiri isubitse tukanahamagara na metere ahubwo kare nashatse kumuhamagara nuko atahise anyitaba metere bayisabe mubaza bijyanye n'ukuntu nyine umuntu yabura na bwa mbere bakamukatira kurumva n'ibisanzwe ko atagira mu rubanza ibyo nakubwiye ni ko binashoboka ko atagira no mu rubanza nyine kurumva bya hari abimbazaga kare yo byateje urujijo so rero ndabite ngo habe higihano cy'igifungo gisubitse tukurikije nyine ingingo oya nagiye igihano gisubitse ko umuntu agiye kubura na bwa mbere inshuro ya mbere ntabwo cyo cy'ubwa mbere ushobora no kutagira mu rubanza uwitwa Dr. Nganji yatashye yaragiye kubona ati yanaburana kuri iki cyaka cyose z'urumogi si ngombwa ko anagera hariya ngo aburane rwose ushobora no kuri parike ugataha hari abatahira kuri parike ako nyine akabamo igihano gisubitse ntabwo ari ngombwa ko uvuga ngo yaburanye iyo nshingano tuzi kuyigarukaho reka tujye wenda utukurikije amategeko ukuntu yanditse wenda reka kirema banza soze ubundi tujye mu itegeko rero urubanza rw'uyu munsi ruracibwa rurarangira ndetse birangira hafashwe n'umwanzuro urukiko rutegetse ko uwitwa Ari ataha agasanga umugore ariko agomba kwitwararika iby'uyu mwaka umwe ari kurimo n'iby'umwaka utaha bigenda bite ngo habeho igihano cy'igifungo gisubitse dukurikije amategeko mu Rwanda mu ngingo ya 49 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano rya 2018 itegeko riteganya ko umucamanza agena igihano ku cyaha cyakozwe hashingiwe ku buremere bwacyo ingaruka cyateje icyateye icyaha n'ibindi iyo bigeze mu gihe cy'ikatira cyangwa se sentencing niho dushobora kubona igihano cyagabanutse cyangwa cyiyongereye cyane bitewe n'izo mpamvu kugira ngo habeho ikatira kandi umucamanza agendera ku bwiregure bw'uburana tujye kuri kesi ya Ari Ndangwa yaburanye yemera icyaha agaragaza ko yagikoze ku bushake kandi agaragaza ko atigeze yajya imbere y'ubutabera bwa mbere yigeze akatirwa n'inkiko yagaragaje ko atacika ubutabera yagaragaje ko kandi afite umuryango wo kwitaho mbo n'ibimenyetso bishinja n'ibishinjura ku cyaha cyakozwe umucamanza anashingira ku mpamvu nyoroshya cyaha cyangwa nkomeza cyaha kuri Ari Ndangwa yagaragaje ko
bila ya bikoze nta kindi kinagambye cyangwa se kwa yari yababaye nyine abwo rero biba bishoboka ko abantu bakora icyaha kimwe ariko ugasanga igihano bahawe kiratandukanye bitewe n'uburyo baburanyemo habayemo kunaniza ubutabera habayemo kwanga kugaragaza imenyetso cyangwa ugafunga umutwe nk'ibyo twagiye dukurikira mu minsi yashize urugero uwaburanye yemera icyaha akanacyicuza ashobora kugabanyirizwa igihano ribuka kuri kesi ya Yongwe Yongwe aburana bwa kabiri yahinduye abanyamategeko anemera ko ibyo yakoze koko nagaruka muri sosiyete azicuza izo manza nazo twagiye tuzikurikirana kenshi cyane mbo ikindi nuko uwaburanye hakana icyaha ntagabanyirizwe kuko we abatorohereje ubutabera urugero rwa Nkundineza Jean Paul nagize yemera icyaha mbo bitewe n'izo mpamvu zose tubonye haruguru mu gihe kikatira mucamanza ashingiye ku kamaro wa hamwe n'icyaha afitiye sosiyete imyaka y'ubukure biba kubana rimwe na rimwe uburyo yaburanyemo yaburanye atananiza ubutabera ari ndangwa ntigeze ananiza ubutabera mu bubanza rwabaye ndetse n'imyitwarire ye isanzwe muri sosiyete ntabwo arasanzwe ari umuntu wakatuwe n'inkiko ntiyananiranye si wa muntu uhigwa bya hato n'abato wenda ngo yibye cyayijonetse mu byaha runaka cyangwa asanzwe ari umunyabyaha ntagasanzwe ari umunyabyaha yego n'ubwambere yaragiye mu rukiko n'ubwambere yitabye ubutabera iyo uwakatiwe nta kindi gihano cy'igifungo kirenga amezi atandatu yahanishijwe mbere urukiko rukoresheje icyemezo gisobanuriwe impamvu rushobora gutegeka gusubika irangiza ry'ibihano byose cyangwa ibice byabyo byiremezo cyangwa byingereka iyo igihano cy'iremezo cy'igifungo umuntu yakatiwe kitarenze imyaka itanu nta no kuvuga ko wakoze icyaha gihanishwa igifungo kirenze imyaka itanu niyo haba hari impamvu zose twabonye we ntabwo ashobora guhabwa igihano cy'igifungo gisubitse wahawe igihano cy'igifungo cy'umwaka usubitse bivuze ko asubizwa mu buzima busanzwe ariyo mpamvu ari ndanguka no kuko yaramaze igihe afunze ariko bivuze ko asubizwa mu buzima busanzwe nk'uko nyundi ari ndango yatashye n'aba ibigodo ni baratashye babu yaratashye ba Dr. Nganji n'abandi ariko yazakora ikindi cyaha n'ubwo ngo kuba yahawe igihano gisubitse na yahawe igihano cy'imyaka gisubitse mu mwaka umwe naramuka akoze ikindi cyaha mu mwaka azahanwa hahere kuri cya cyaha cy'imyaka ibiri yari yakatiwe bivuga ngo naringeze ku ngingo ivuga ngo uhawe igihano cy'igifungo cy'umwaka usubitse bivuze ko asuzwa mu buzima busanzwe ariko yazakora ikindi cyaha ku bihano yazahabwa hakiyongeraho n'uwo mwaka wari warasubitswe akarangiza hamwe n'ibihano byombi uwari ndango arasabwa kumara umwaka yitwararitse umwaka yahawe arasabwa kumara yitwararitse kugira ngo atazahanwa akaba yakongerwa na kiriya cyaha cyo kwinjira mu makuru ya mudasobwa ingingo ya 64 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko isubika gihano ari icyemezo cy'urukiko gihagarika irangiza rubanza ku gihano itegeko riteganyiriza igifungo kitarengeje imyaka itanu bivuze ngo kiriya cyaha giteganywa ko atari gufunga imyaka nyine igeze kuri itanu cyangwa irenze itanu imyaka yagomba guhanwa niyo yari guhanwa guhamwa kubera cyaha cyo kwinjira mu makuru ya mudasobwa ntabwo nyine irenze itanu urumva kuko ukoze icyaha cyo kirengeje itanu ntabwo wagusubikira mbo aha ni ukuvuga ko umuntu wakoze icyaha gihanishwa igifungo kiri hejuru y'imyaka itanu we aba adashobora guhabwa igihano cy'igifungo gisubitse tuvenke utazagenda ukica umuntu wangu bazagusubikira 25 yawe ari bya badasubikira cyangwa ukagenda ukagenda bya biremereye cyane ndabwo dusubikira eha reka nze nkomeze ndabona bari ba isubika gihano ritangwa hashingiwe ku buremere bw'icyaha icyemezo cy'urukiko gisubika igihano kigomba kuba kigaragaza ni ukuvuga ngo icyemezo cy'urukiko gisubika igihano kigomba kuba kigaragaza impamvu zashingiweho kandi gifatwa mu rubanza rumwe n'urw'icyaha ruburanisha ariyo abanza none ngiye gusubiza ni wa ngo bibajije impamvu yaburanye agahita ataha ari ubwa mbere reka ngusubize rero isubika gihano ritangwa hashingiwe ku buremere bw'icyaha icyemezo cy'urukiko gisubika igihano kigomba kuba kigaragaza impamvu zashingiweho kandi gifatwa mu rubanza rumwe n'urw'icyaha ruburanisha ugahora asubijwe gifatwa mu rubanza rumwe n'urw'icyaha ruburanije ni ukuvuga ngo niyo mpamvu ari ndangwa yahawe kiriya gihano agahita ataha ni ukubera ko yasubikiye igihano ariko mu rubanza yaburanishwaga kandi impamvu zinyuze hari zibyerekana kuko urumva habayemo kumvikana inyandiko yo kumvikana bwayo yari ihari yari iri mu rubanza so byari byoroshye kugishyira mu kuza igihe cyo gusoma urubanza nuko ari gutinza urubanza kandi bitari ngombwa bivuga ngo rero kuba abanyarwanda bibaza kuki yaburanye agahita ataha ni uko
isubika gihano ritangwa hashingiwe ku buremere bw'icyaha icyemezo cy'urukiko gisubika igihano kigomba kuba kigaragaza impamvu zashingiwe arizo nababwiye kandi gifatwa mu ruba izo mpamvu hari kuba atarigeza kati nyine bwo twabarumvikanye kuba yaremeye icyaha kuba yaroreje ubutabera kuba icyaha yarakurikiranyweho kitarengeje imyaka 5 n'izindi nizi kuba atunze umuryango kuba ataragoye ubutabera impamvu ngo ataragoye ubutabera tugambiraje mu butabera yego gishobora gutegeka isubika ry'igifungo cyose cyangwa igice cyacyo igihano cy'ihazabu n'ikimirimo nyungu rusange ntibishobora gusubika iyo haza kubaho hari ihazabu ntazaba igeze bamushinje ntazaba nyine yasabwa gutanga okay na hazabu bigeze bamusaba hani imirimo y'inyungu rusange yasabwe gukora ibyo ntago bisubikwa yagashaka ariko ari kubishyiramo ntago ukwera muhombi ibyo tumwe atikorera akazi ingingo ya 65 itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko kuguta agaciro kw'igihano gisubitswe ivuga ko igihano gitanzwe kandi kigasubikwa rusange ivuga kuguta agaciro kw'igihano gisubitswe ivuga ko igihano gitanzwe kandi kigasubikwa kiba gitaye agaciro iyo mu gihe cyemejwe kandi kidashobora kujya hasi y'umwaka umwe no kurenga imyaka 5 wakati watongeye guhamwe n'icyaha cy'ubugome cyangwa icyaha gikomeye yakoze kuva ku munsi cyemezo gihagarika irangiza rubanza cyabaye ndakuka nemeye no kurakara aha ni ukuvuga ko wakati igihano cy'igifungo gisubitse n'uwo nubwo abarekuwe ariko abagomba kwitwara neza ntazongera kugwa mu cyaha cyatuma akatirwa ikindi gihano ngo ari ndasingwa niba ari kumvise iboradari cyasaba inshuti ze ziri kumubwira amenye ko asabwa kwirinda kugwa mu kindi cyaha no kurakara ngo nabyemerewe ko urakariye umuntu mu gaserera bya bindi bibazo ni ukuvuga ko aha ni ukuvuga ko uwagihawe yakoze icyaha gikomeye cyangwa icyaha cy'ubugome igihe yahawe kitarangiye mu bihano bashobora guhabwa harimo iki gihano cy'umwaka umwe gisubitse baba batararangije cyakongerwaho n'igifungo cy'icyaha gishya kindi bamukatiye cyangwa yahamije aha rero uwahawe iki gihano abasabwa kwitwara neza ingingo ya 240 y'itegeko ryerekeye mu biburanishirize y'imanza z'inshinjabyaha bya 2019 ivuga ko igihano gitanzwe kandi kigasubikwa gitagaciro niba mu gihe cyemejwe kandi kigashobora kujya hasi umwaka umwe no kurenga imyaka 5 wakati watongeye gukurikiranwa kandi ngo akatirwe igihano ku cyaha gikomeye cyangwa cy'ubugome kuva ku munsi cyemezo cyahagaritse irangiza ry'igihano gishobora gusubirwaho iyo bitabaye bityo ibihano byasubikiwe irangiza ry'ibyaciwe nyuma bitarangizwa hamwe byose akabirangiza.